Isomo rya cumi mu gitabo Al-Arba'una fi Mabani al-Islam wa Qawa'id al-Ahkam Al-Arba'una an-Nawawi cya Imam Abi Zakariya Yahya ibn Sharaf an-Nawawi Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Was salatu was salam 'ala rasulillah wa 'ala alihi wa ashabihi wa man wala. Nimo gushimira Allah subhanahu wa ta'ala no gusabira mahoro n'imigisha intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama nabiwe n'abasangira ngendo be n'abazakomeza kugera ikirenge mu cyabo kuzageza ku munsi w'imperuka dusaba iteka ko yadushyira muri abo ngabo. Bavandimwe, dukomeje n'amasomo yacu mu gusobanura igitabo Al-Arba'una an-Nawawiyya cya Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Umwanditsi arakomeza agira ati Al-Hadithu as-Sadis wal-Ishruna, hadithi ya 26, hadithi ya 26. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, bivuye kwa Abi Hurayra imana imwishimire twaramubonye ibye, ko intumwe avuga ko intumwe y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama yavuze igira iti kullu sulaman minan nasi alayhi sadaqa wa kullu yawmin tatlu'u fihi ash-shamsu ta'dilu bayna ithnayn sadaqa. Iravuga iti kullu sulaman minan nasi alayhi sadaqa, buri rugingo mu ngingo zigize umubiri w'umuntu rugomba gutangirwa ituro, buri rugingo mu ngingo zigize umuntu n'ingingo 360 nibyo bice bishobora gutandukanywa ku mubiri w'umuntu. Ibyo bice byose, buri gice muri byo kigomba gutangirwa ituro nko gushimira Imana Allah subhanahu wa ta'ala kubwo kuba ibyo bice byose yarabishyize ku ngingo zawe. Si ngombwa ko byuzura byose uko byakabaye, niyo haba hari ikiburamo muri byo, kubera ko uwa ufite ubwo buzima n'ubwo bushobozi, buri cyo ufite cyuzuye muri byo niyo cyaba kituzuye, ugomba kugitangira ituro, kubera ko iyo utanze ituro ku cyuzuye nyagasani arakirinda. Niyo utangiye ituro igicagase, nyagasani akibuza gukomeza gucagata kandi akaguha no kwakira uko icyo urwo rugingo rwawe rumeze. Bityo buri rugingo umuntu afite agomba kurutangira isadaka. وكل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقه. ikibazo hanga ibyo ayo maturo angana cyo azava hehe. Ariko iyi hadisi yunganirana na hadisi yabanje mu isomo ryashize, aho intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yahumurizaga abasahaba n'abagandukiramana ibereka byinshi bagomba gutangamo amaturo bitandukanye, bityo ufite afite icyo atanga n'udafite afite igisimbura icyo agomba gutanga kugira ngo akomeze gushimisha Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Aha intumwa y'Imana ikavuga iti kulla yawmin tatlu'u fihi ash-shams ta'dilu bayna ithnayn sadaqa, buri munsi izuba rirasaho, kuri uwo munsi wabaye umutabera hagati ya babiri iryo nituro. Buri munsi izuba ryarasheho ukabasha kuba umutabera hagati ya babiri iryo ngiryo nituro. Bityo umuyisilamu abwirizwa kuba umutabera. Inna Allah ya'murukum bil adl, mukuri nyagasani abategeka akanababurira akanabahanura kuba abatabera. Ntago umuyisilamu ari barafinda cyangwa se ugenda upfundika ibintu ajijisha abantu, arimo acengacenga ajijisha adashaka kugaragaza ukuri. Uwo ntago ari umuyisilamu. Umuyisilamu ni umutabera. Umuyisilamu akora ibikorwa by'ubutabera, akavuga imvugo z'ubutabera, niyo acishijwe imanza n'ababiri yirinda kubagama. Kabone nubwo uruhande rumwe rwawe ruriho umubyeyi cyangwa se umuvandimwe, kabone nubwo rwawe ruriho umukire cyangwa se umukene, fallahu awla bihima, nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala niwe mwiza kurusha hagati y'umubyeyi n'utari umubyeyi, ni nawe mwiza kurusha umukene n'umukire, ni nawe mwiza kurusha umuvandimwe n'undi uwo ari we wese, nyagasani niwe mwiza kurushaho. Bityo iyo agiye guca imanza ashyira Imana mu buranga bwe imbere y'uburanga bwe, agashyira Imana imbere ye, hanyuma yarangiza akamenya ko agiye gukora kubera Imana. Niba utabishoboye ikure muri urwo rubanza, kuko nta tegeko rigutegeka kuruca. Niba utabishoboye ikure muri urwo rubanza, kuko nta tegeko rigutegeka mu mategeko y'Imana kuruca. Ariko niba uhisemo kuruca, ushaka kugira ngo uvuge, ngaho uvuga ijambo rikuzamura rikagutumbagiza imbere y'Imana, ukisanga muri babandi batanze turo ry'umunsi, ntiwisange muri babandi bangije cyangwa se barengeye imbago z'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala.
Ati rero buri munsi ucimanze zababiri aho ngo ubutanze sadaka nazangingo ubuzitangiye amaturo yazo ariko si ibyo gusa nta nubwo ibyo bihagije usibye ko bitanoroheye buruware wese hari umuntu ushobora no kumara n'umwaka nta baraza kumucishaho imanza cyangwa se kumukemuzaho impaka iyo icyo kitabaye se ya sadaka zahitanga gute intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallama ikavuga iti وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها او ترفع له عليها متاعه صدقه gufasha umuntu kumuriza kukigenderwa cyohoke yaba ari gare yaba ari moto yaba ari modoka yaba ari ingamiya yaba ari farasi kumufasha kujyaho gusa kumufasha kurira ukamwuriza ibyo ngibyo ni sadaka cyangwa se ukamuhereza imitwaro ye kugira cyangwa ukamufasha kuyishyira kuri cya kigenderwaho cye ibyo ngibyo nabyo ni sadaka bityo kwikoreza n'umuntu aho umuntu yari yikoreye agakenera umwikoreza iyo umwikoreje ni sadaka ubutanze iyo umwikorereye uburushijeho gutanga isadaka kabone nubwo itungo ryaba rirye igare ryaba rirye ingorofani yaba riye imodoka yaba riye kumuteruza umuzigo ukawumushyirira mu cyo agiye kuwutwaraho ibi ngibi ni isadaka hanyuma yakenera nawe ubwe guterurwa cyangwa se gufashwa kugira ngo agere ku cyo acakuriraho nabyo ni isadaka ariko se byoroheye buri wese igisubizo ntago ari uri wese ko byoroheye ibi ngibi bityo amasadaka aracyahari intumwa y'Imana iracyavuga ibindi kubera ko ibyo ngibyo niba utabishoboye ariko hari ibindi byo uri buze gushobora kugira ngo buri wese yisangemo no muri hadithi y'ubushize twagaragaje byinshi mu bikorwa bikorwamo isadaka buri wese ashobora kwisangamo buri wese ashobora kwisangamo niba ibyo ngibyo utabishoboye hari ibindi byinshi byo uri buze kuza kandi wisangemo usange koko nawe ushobora gutanga isadaka kandi mu buryo bworoshye والكلمة الطيبة صدقة نجambo ryiza naryo ni sadaka iringire ngira ngo wari wese ararishoboye kuvuga neza kutazinga umunya kudacyahana no kutaba sekibi kudatukana no kutavuga amagambo y'urukoza soni n'amagambo adahwitse ibi ngibi uri wese arabishoboye ashoboye gufata umurimo umunwa we no kwitangira no gutangira umutima we no kurinda uburakari bwe n'ibindi byose bishobora kumutera kuvuga nabi no ashobora no kwitandukanya na ba bandi hari abakeka ko kuvuga imvugo mbi bibongerera icyubahiro rimwe na rimwe yabagiye no kurahira karahira yituka cyangwa satukana cyangwa yabagiye no kugira uhamagara kumva arahamagara tumva gicucu akagira ngo avuze ijambo ryiza akagira ngo avuze neza akagira ngo arimo ameze nk'aba bandi bubita ngo ni abasitari ahangaha watannye wataye n'umurongo ntago kugira ngo umenyekane cyangwa se ube umunyacyubahiro cyangwa se ugaragaze ko wateye imbere cyangwa usobanutse cyangwa se uzahise igeze ntago ari ukutukana nta nubwo ari ukuvuga nabi nta nubwo ari uko witwara nk'ingegera ni uko ugomba kuba uri umuntu ushyira ibintu mu gaciro kandi ukamenya idini yawe ukamenya imana yawe ukamenya ukuri kwa bagenzi bawe ukamenya uburyo usigasira imitima y'abantu uko niko kumenya iterambere iryo niryo uko niko kuba intyoza mu bantu uko niko kuba inyangamugayo uko nguko niko usabwa kuba umeze nta gusabwa kuba umeze nka wa muntu unywa itabi ryinshi kurusha abandi nta nubwo usabwa kuba wambariye ipantaro munsi y'ikibuno nka wa wundi uzi buri aheza urumogi urwari rwo n'ururyoshye n'urubishye muri zo ntabwo kugira ngo ube umuntu wateye imbere ari ukugomba kumera nka wa mukobwa werwa yambaye ubusa imbere y'amateleviziyo n'imbere ya kamera kugira ngo acuruze ubusa bwe maze abone ibyarya cyangwa se amenyekane mu bantu kuba uri inyangamugayo ni uko ugomba kuba wiyubashye ushyira ibintu ku murongo wabyo imana igukunda abantu bagukunda b'inyangamugayo nta nubwo no kugira ngo witwe kwibashya ari uko ukomerwa amashyi n'ibisambo n'abajura n'abicanyi abo ibyo ngibyo ntabwo ari bwo bunyangamugayo nta nubwo ari nabyo bikugira umwiza ni byiza ko abantu bamenya umunzani nyawo w'ibyiza walkalimatu tayyibatu sadaqa n'ijambo ryiza uvuze riboneye iryo ngiryo butanze ituro uri wese ararishoboye iri ngiri wa kullu khutwatin tamshiha ila salati sadaqa na buri ntambwe uteye ugana isengesho nayo ni ituro buri ntambwe uteye ugana isengesho iri ni ituro
ugiye gusenga ku musigiti aho abayisilamu bakoranira cyangwa se ugiye no gusenga kabone nubwo waba umusigiti bidashoboka ko uwugeraho nko mu bihe bidasanzwe bibuza abantu kujya ku musigiti cyangwa se kuba utuye kure yawe utabasha kuwugeraho ukajya gusengeraho wageneye gusengera mu rugo rwawe izo ntambwe utera uyu mwanya ufata iki gitekerezo uko gutawaza kugenda ugiye gushaka amazi no kuyatawaza no gukata ugarukiye usasa umukeka cyangwa se utunganya aho ugiye gusengera sadaka ni ituro urimo gutanga ariko ni ituro kuri wa wundi ubyakira muri wa kumva ko ikiri igikorwa urimo gukora ngo kimwegereze Imana kandi kimugire inkundwa kazi imbere y'Imana ariko ntabwo ari ituro kuri wa wundi urimo kubikora kubera ko abonye abantu babikora yari ari kumwe n'abantu icumi bari bari ahantu mu byishimo amasaha arageze bazimije ibyo bumvaga niba byari ibyahanari cyangwa ibyaharambi ibyo ngibyo ntabwo ari umwanya wabyo bagiye gusenga akagira isoni zo gusigara yicaye akabakurikira akagenda inyuma yabo nyamara iyo aza kubona hakwepera cyangwa se aho yihisha yari kujyayo uwo nguwo nta sadaka afite ufite isadaka ni wawundi ubikoranye ubushake n'umutima mwiza kandi ubikunze watumitu al-adha an at-tariqi sadaqa no gukura umwanda mu nzira ukavanaho ikibangamiye abantu nabyo ni ituro ahangaha ni ntumwe Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mu byunganira iyi hadithi kuko hadithi yatangiye ivuga ingingo z'umuntu muri mu yindi riwaya mu yindi hadithi ntumwe Imana ikavuga iti bihagije umuntu ko asenga raka ebyiri mu gihe cy'agasusuruko zigahaza gushimira Imana kuri za ngingo zose yahawe 360 twavuze iyo umuntu asenze icyo bita salatu duha raka ebyiri zo gushimira Imana zikorwa mu gasusuruko izi ngizi aba ashimiye Imana kuri za ngingo hanyuma n'ibi bikorwa byose ni ibikorwa mu bice bigize imani no kwemera bityo bizamura umuyisilamu ikamigira umugaragu w'Imana mwiza رواه البخاري ومسلم حديث ياتي البخاري ومسلم umwanditsi رحمه الله akomeza avuga ati الحديث 27 حديث يا 27 عن نواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اي حديث yavuye kuri umusangira ngendo y'intumwa y'Imana Muhammad صلى الله عليه وسلم witwa نواس بن سمعان وهو الكلابي uyu nguyu no mu bwoko bwa kilabi uyu nguyu yabaye umuyisilamu mu tsinda ryaje kureba no kuganira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ryaje riyobowe na se hanyuma nyuma y'aha ngaha ari mu basahaba bagaragaje ubushake n'umuhate mu kwiga idini kuko yamaze umwaka wose ari muri Madina atarahava ngo asubire Shami kuko iwabo hari muri Shami Shami ni mu duce twa za Siriya na za Urudoni no muri ibyo bice aho ngaho niho hitwaga muri Shami uyu yamaze umwaka wose i Madina atarasubirayo abajijwe impamvu atagenda aravuga ati ni ukugira ngo mbashe kubaza no kumva ibisubizo by'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bityo ari mu basahaba bakundaga cyane ubumenyi hanyuma yamaze uwo mwaka nyuma yaho ngaho asubira Sham ari naho yaje kwitaba Imana ari mu mwaka wa 50 wo kwimuka kw'intumwa yuhanye na 670 ugenekereje mu myaka iyi twebwe tubara ishingiye ku kwivuka rya Yezu uyu musahaba Imana imuha amahoro n'imigisha aravuga ati albirru husnul khuluq ati ntumwe Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaravuze ngo albirru husnul khuluq ineza ni ikiza ni umuco mwiza niba kubaza ngo ineza ni iki uzavuge ngo ni umuco mwiza kuko nicyo gisubizo bityo iyo umuntu akeneye kumenya ineza ntagakeneye kubisobanuza benshi cyane cyangwa se kwibaza byinshi ahubwo umuco mwiza niyo neza umuco mwiza urimo ibice harimo umuco mwiza n'Imana mu masengesho no mu myitwarire no mu myemerere harimo umuco mwiza n'abantu mu mibanire n'imikoranire harimo umuco mwiza n'ibintu mu mikoreshereze yabyo n'imibanire yawe nabyo harimo umuco mwiza n'umutima wawe mu bitekerezo byawe no mu myitwarire yawe umuco mwiza mu rugo rwawe icyo nicyo bita husnul nicyo bita albir icyo nicyo bita ineza niyo mpamvu na nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala agiye gusobanura we ineza yavuze ko ineza avuga inkingi z'ukwemera inkingi z'ukwemera walakinna albirra man amana billahi wa malaikatihi ila akhir al-aya naho icyiza ni ukwemera imana n'abamarayika bayo nyagasani avuga izindi nkingi mu nkingi zigize ukwemera
iyi niyo neza mu kugandukira imana Allah subhanahu wa ta'ala, iyi niyo neza mu kugandukira Allah subhanahu wa ta'ala no mu kubana n'abantu. Imico yawe myizi kubanisha n'abantu, iyi niyo neza hagati yawe no hagati n'abantu. Aravuga ati wal ithmu ma haka fi nafs, muri riwaya ma haka fi nafsika, naho ikibi ni cya kindi kikurya mu mutima wawe ukumva kirimo kikwagaza kigushima kiguharagata, icyo ngicyo nicyo kibi. Aravuga ati wakarihita an yattali'a alayhi nas, hanyuma ukanatinya ko abantu baza kukikubonaho cyangwa se bakakikubonamo cyangwa se bakamenya ko ariho wagikoze cyangwa se bakamenya ko wakigize mu ruhare cyangwa se bakamenya ko icyo cyakozwe nawe waruhari, iki nicyo kibi. Ariko aba ni abantu b'inyangamugayo, ntago ari abantu babagizi ba nabi, nta nubwo ari na wa mutima urwaye ngo ni najya gusenga cyangwa se gutanga ituro yihishe kugira ngo ataza kugira umenya ko nawe yagize uruhare mu kuramira wa mukene wari uri ahantu runaka. Ibi ngibi ntago ari byo bigenderwaho, ahubwo ni ba bantu b'inyangamugayo, abantu bafite ubuzima bwiza batari bavangirwa n'amashitani. Aba ngaba iyo utinye ko bakubona byaba ari ukuza kukuregera uko bakuregeraho cyangwa se bamenye icyo wakoze cyangwa se ugaragarwaho n'igikorwa runaka, icyo ngicyo nicyo kibi. Uzabirebe ubyisobanurire, uzabyimenyera. By'umwihariko iyo ushaka kubaza muri bya bibazo byinshi tubazwa buri munsi, bya bibazo byinshi tubazwa buri munsi, ese kudefiriza ni halali, ese kwifotoza ntacyo bitwaye, ese gukundana hari icyo bitwaye nta cyaha gikozwe, ese. Nyamara iyo ufite ikimwe muri ibyo ngibyo, ushobora guhoza igitambaro mu mutwe kugira ngo umubyeyi atabona ko umusatsi wawe wahiye n'urugero, cyangwa se ukaba wakihisha uwo ari wese kugira ngo atamenya ko uvugana n'inkumi runaka cyangwa n'umusore runaka. Hanyuma urashaka kujya kwigira umwiza imbere y'abamenyi cyangwa se y'abanyeshuri b'idini, ubabaza ngo ese ko nta cyaha dukora, tukaba turimo gupanga gukora igikorwa cyiza, urabibona gute? Nyamara hari aho ushobora kugera mu muhanda ukamukwepa ugatinya kugendana nawe. Al ithm ma haka fi nafsik, ni cya kindi kiguharagata mu mutima kikakurya. Waba urimo kugandukira imana ukumva kirakubangamiye, waba ushaka kuba umugaragu mwiza no kwibarurira ku minza n'ibyiza, cyo ukumva cyo kirimo kirashima, cyo ntabwo gishaka kujya hahandi wowe urimo gushaka kwishyira, icyo ngicyo nicyo kibi. Wakareta inyatala alayhi nas, hanyuma ukanatinya ko abantu bakikubonamo. Iyi hadithi yakiriwe na Muslim. Umwanditsi rahimahullah akomeza avuga ati wa anwabisat ibn ma'bad radiyallahu anhu قال اتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال aravuga ati no mu yindi hadithi, izi ni hadithi ebyiri ariko ziri ku mubare umwe kubera ko zifitanye isano cyane kandi zinasa, ari imwe yunganira iyindi. Aravuga ati wa anwabisat ibn ma'bad, no kuva kwa wabisa ibn ma'bad, uyu wabisa ibn ma'bad al-asadi, uyu nguyu yitwaga Abasalim, yitwaga Abasalim, ninumu basahaba b'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Muri iyi hadithi, ni hadithi abamenyi bita ngo ni munqata al-isnad, ntabwo ari hadithi bifatanye neza ngo ibe inoze cyane ari nziza nk'izindi, ariko ikaguma ari hadithi hasan, ikaguma ari hadithi nziza, nayo yitwa sahihi kubera ko by'umwihariko iba ifite izishyigikira. Muri zo harimo hadithi turangije ya Nawas ibn Sam'an, muri hadithi za Muslim. Aravuga ati naje ku ntumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, intumwa y'Imana imbonye ihita intanguranwa irambwira iti ji'ita tas'alu 'anil birri wal ithm, uje kubaza icyiza n'ikibi, urashaka gusobanukirwa icyiza n'ikibi bitandukana gute, ikikugenza n'ukugira ngo umenye ngo icyiza ni ikihe n'ikibi ni ikihe. Faqala na'am, aravuga ati nibyo. Ahangaha intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ntabwo ari igisobanuro cy'uko izi ibyihishe, ibyihishe ntawe ubizi usibye Allah subhanahu wa ta'ala. Gusa intumwa y'Imana ishobora kubimenya igihe yabibwiwe n'Imana cyangwa se hari undi muntu wabibwiye, kugira ngo imenye ibiri mu mutima wa wabisa, nuko ishobora kuba yarabibwiwe n'Imana cyangwa se akaba yabibwiwe n'undi muntu cyangwa se akaba yabumvishe wenda barimo kuburana bavuga bati cyiza ni iki, ati ngereka njye kubibaza intumwa y'Imana, hanyuma yahinguka imbere intumwa y'Imana, intumwa y'Imana ikamubwira. Naho ibiri mu mitima y'abantu ntawe ushobora kubimenya usibye Allah subhanahu wa ta'ala wenyine. Aravuga ati rero ati nibyo, nicyo kinzanye. Aravuga ati istafti qalbaka, baza umutima wawe,
sobanuza umutima wawe, gisha inama umutima wawe, ikibi n'icyiza n'iki, uribuza kugusubiza. Kubera ko ikibi n'icyiza k'umuntu ukiri kuri kamere ndemano nziza y'umuntu, uyu nguyu wese azi icyiza n'ikihe n'ikibi n'ikihe. Naho wa wundi wavangiwe, uyu nguyu niwe ushobora gukeka ko wenda icyiza ari itabi rihiye cyane, cyangwa se ari inzoga isharira kurusha izindi, cyangwa agakeka ko icyiza ari ukwinamisha abantu bose akabashyira munsi y'amagambo ye cyangwa se y'amategeko ye, kabone n'ubwo yaba nawe ubwo atayemera. Iki ngiki ntabwo ari cyo cyiza. Icyiza ni cya kindi kibazo umutima wawe, kuko ukakubwiza ukuri kw'icyiza kubera ko ari umutima muzima ukiri kuri kamere yawo. Amubwiye ati baza umutima wawe, intumwa y'Imana ibwita albirru matma'annat ilayhi nafs. Icyiza ni cya kindi umutima uturizaho, wagikora ukumva uratuje kandi uranezerewe, ukumva nta n'urwikekwe nta no kwishinja kurimo. Arabwira ati watma'anna ilayhi qalb, n'umutima nawo ukumva umeze neza. Umutima ukumva umeze neza kubera ko cyakozwe, kandi ko wa mutima wakibonyemo kandi wakiyumvishemo. Wajya no kwibarurira imbere y'Imana wibaza ngo se ndi umugaragu mwiza, ukibuka cya kindi wakoze ukumva koko wakoze neza, icyo ngicyo nicyo cyiza. Hanyuma iramubwira iti wal ithmu ma haka fi nafs, naho ikibi ni cya kindi kiguharagata mu mutima, nk'uko hadithi twayivuze, wataraddada fi sadr, kandi kigakomeza no kugutera urujijo no kugaruka mu mutima wawe, kirimo kigucanganya kigukoroga niba koko uri umugaragu mwiza. Aravuga ati in aftaka nasa aftaka, kabone nubwo abantu baza kuguha ibisubizo bakagusobanurira ibisobanuro byinshi bakabikubwira ko ntacyo bitwaye cyangwa se n'ibindi nk'ibyo ngibyo, ahangaha niho umuntu amenyera ko icyaha cyangwa se ikibi muri bya bindi bibi bisanzwe mu buzima bwa buri munsi, ibi ngibi ntabwo ari ngombwa ko ukibaza abantu, ariko ubaza abantu kugira ngo umenye uwisilamu koko niba bujyanye n'ayo marangamutima yawe ufite kuri icyo gikorwa, ariko si uko uba utakizi nawe ubwawe. Bityo iyo umuntu arimo kubaza ati ifoto bite by'ifoto, ati ngiye ni ifoto y'ifoto nambaye ubusa nkayibika kure aho nta muntu yigera, ati urabibona gute, ati ibyo ni haramu, ese muri we arumva ko ari haramu? Iyo umuntu arimo kuza abaza ati ese bite ndamutse nambaye umwenda runaka atari ko nkaba mfite n'undi wo gusengana, hanyuma igihe cyo gusara cyajya kubera iki wambaye umwenda ukagira n'undi usengana? Ibyo ngibyo ubwabyo si igisubizo cy'uko wambaye ubusa cyangwa se ibyo urimo bidahwitse, n'ibindi byinshi muri bya bibazo bibazwa by'umwihariko cyane cyane n'abantu muri kino gihe, by'umwihariko ibigendanye n'abasore n'inkumi n'ubuzima bwa buri munsi, n'imitungo ya haramu iribwa n'uwuriye nawe ubwe akaba afite ikibazo muri we cy'uko awuriye, hanyuma noneho akagenda aho ugashaka abantu bari buze kumuha ibisubizo, azenguruka hagati y'abantu abaza uyu nguyu, yamara kumubaza akumva ntaganyuzwe kubera ko ubundi kutanyurwa biri mu bice bibiri. Hari kutanyurwa kubera ko icyo bakubwiye kitajyanye koko na kamere ndemano yawe ufite y'icyiza, nko kuba urugero ushobora kuza ku muntu, umuntu akamubaza uti nk'ibibazo bijya bibazwa, umuntu akakubaza ati ko umuntu yangaruriye amafaranga, hanyuma yamara kuyangarurira nkasanga amafaranga ni menshi, nayo mubwira ntitukubyumvikana, akanyumvisha ko yampaye yuzuye, ati se mbigenze nte? Niba ufite umutima wa nyawo koko ntubizi neza ko amafaranga baguhaye arenga, ati ubwo si halali yanjye, si Imana yampaye, ko na nyirayo namubejeje akambwira ko atabyibuka, ntabyibuka ariko wowe urabizi neza ko yaguhaye arenze. Kuba we yibagiwe cyangwa se yajijwe cyangwa se atibuka icyabaye hagati yawe nawe, nawe ubwawe ku mutima urabizi neza ko ibyo ngibyo bitayagira halali kuri weho. Ni nayo mpamvu ugiye kubaza abantu kugira ngo wumve ko koko hari uribuze kukubwira ngo nibyo koko yarye. Abantu barimo bice bibiri, hari ubaza kugira ngo yumve ibijyanye n'amarangamutima ye, niba koko ibijyanye n'ikimurimo koko ari ukuri, ibijyanye n'ikimurimo bitandukanye n'ibijyanye n'amarangamutima ye, ikimurimo cyiza, yajya kubaza ikibazo nk'icyo ngicyo agahura n'umwe mu njiji muri babandi biyitirira ubumenyi, kandi ubumenyi buri kure yabo, akamubwira ati ayo ngayo ni halali yawe n'Imana yamwibagije kubera ko adatanga sadaka, agakata ariko nubwo ayarya yumva muri we atameze neza kubera ko n'igisubizo yahawe nacyo ntikimeze neza. Akajya kubaza undi, akamubaza ati ko nabajije gutya na gutya bakambwira ko ari halali, bimeze bite?
uyu nguyu abarimo kujijinganya ukuri kwikiza muri we n'icya kindi cyagendeho by'umwihariko iyo bagiye bamuhaye igisubizo cyari kijyanye n'amarangamutima ye ariko akumva ntikiri kujyamo neza akumva hari ahandi kirimo gushima ku mutima njyanama iki ngiki ni kibi ashatse arakihorera niho hadithi twasomye da ma yaribuka ila ma la yaribuka reka ikigutera gushidikanya ukuri kitagutera gushidikanya na hadithi ya shubuhati ko uzirinda ibyo ngibyo zaba arengeye idini ye n'icyubahiro cye wa kabiri ni wa wundi ugenda akabaza atayo amafaranga se meza bite bakamubwira atayo ni haramu ugomba kuyasubiza nyirayo ati se kata yakira ukamubwira utugomba kuyamuha wayamuha nk'impano cyangwa se ukayamuha mu yindi nzira yari yose ariko ugomba kuyamusubiza kubera ko urabizi neza karaye ah akavuga ati oya ntago nyamusubiza kamanza kajye kubaza undi wowe ibyo nsubije ntago ari byo ni na bya bindi birirwa babaza ukabaza uyu ngo nabajije uyasubiza gutya ariko ngo ntago nanyuzwe ngo ndashaka urimo urashakisha ikijyanye n'amaranga mutima yawe wawe umeze nka wa mu wawe ndewe ha ubumenyi arangiza akayoba ukora igikorwa yamara kugikora akajya gushaka dalili ibuze kugendana nacyo akirirwa ahindura impapuro z'ibitabo cyangwa ashakisha muri korale no muri aya n'ibiki byose agira ngo arebe iki ari buze kubona kiza gushyigikira igikorwa yakoze nta gushidikanya ko ibindi bari ko kuyoba umuntu akurikira dalili ntago dalili ikurikira umuntu umuntu akurikira igihamya ntago igihamya gikurikira umuntu Qur'ani na Sunna umuntu arabikurikira ntago ibyo bikurikira umuntu ngo ubanze ukore numara gukora uje gushaka ikiribuze kurengera mu magambo y'abamenyi cyangwa se mu gutandukana kw'abamenyi no hirya no hino no mu magambo n'ibindi nk'ibyo ngibyo no mategeko yandi yo hirya no hino none asanga nibyo ugendeyeho rimwe na rimwe harimo nibidahwitse muri byo uvuga utari ko harimo ababivuze bana mu bamenyi ibyo ngibyo ntago ariko kuri umwanditsi rahimahullah aravuga ati hadithun hasan hadithi ni nziza ruwinaho fi musnadai al-imamaini twayakiriye cyangwa se twayikuye muri mu bitabo bibiri bya musnadi kimwe cya imam ahmad ibn hanbal wa darimi icya kabiri icya ni cya darimi bi isnadin hasan kuri isnadi nziza i musnad cyangwa se ibyo bita musnad ni ibitabo biba byo byanditse ariko hashingiye kuri asanid cyangwa se uruhererekane rw'abakiriye hadithi kugira ngo igere aho igomba kugera ariko ubusanzwe musnad y'umwihariko aba ari igitabo cyanditswe hashingiwe ku ruhererekane rw'abasahaba zigatonde ko hashingiye ku rutonde uruhererekane rw'abasahaba darimi rahimahullah ubusanzwe ntago igitabo cye dufite muri darimi icyo dufite ni suna cyangwa se ni sunan yitwa sunan kubera ko ibipanze ku miryango ya fiqhi ibipanze ishingiye ku miryango y'ubumenyi bwa fiqhi cyane cyane cyangwa se n'ubundi bumenyi ariko ku biryanye n'imiryango naho iyo bidashingiyeho gutyo ntago cyitwa sunan ahubwo cyitwa masanid al masanid nka imam ahmad arayifite cyangwa se payalis nawe arayifite ariko ahangaha al khatib al baghdadi agaragaza ko uyu darimi afite musnad nubwo iri mu bitabo byabuze cyangwa se bidahari wallahu a'lam umwanditsi rahimahullah aravuga ati al hadith al 28 hadith ya 28 an abi najih al irbad bin sariya radiyallahu anhu qala bivuye kwa abi najih al irbad bin sariya uyu abi najih irbad bin sariya السلمي ويونغويو نمغي مبصحابة بنمغي مانا محمد صلى الله عليه وسلم ننمغي مريبا باندي ونيغا سني أفوغا مري سورة التوبة باجكو نمغي مانا محمد صلى الله عليه وسلم كروغان بروغا تبوك ويسا باكو بجانا نيو نغي بشاكي ريشو بجندره ورشي برا وبراني چو بيتا غاهمو نيغا سنة رفوغا تتولى وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون أتي أباجي bafite agahinda amaso yabo arimo ajenga amarira kubwo agahinda ko kuba batabonye icyo bitanga ngo babe hamwe n'umwe Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ibyo ni mu gihe indyarya zirimo zikwepa zihunga ziza zihimba impamvu zinagaragaza ko zitamerewe neza kandi zidafite no kwitegura guhagije mu rugamba abemera mana barimo barira kubera ko batabashije kuba hamwe n'umwe Imana muri urwo rugamba batari bubashe no kujyana nayo kubera ko urugendo ni rurerure urugendo ni rurerure igihe ni igihe cy'izuba rikaze kandi aho bagiye ni kure hakeneye n'impamba n'ibindi bihagije abifite nibo bari bubashe kujyayo uyu nawe yari muri abo ngo baje barira ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam bayinginga ngo barebe kubabona uburyo bagendamo biranga bimeje kwanga basubira inyuma barira bafite n'agahinda gakomeye kubera ko batabashije kuba mwe n'umwe y'Imana muri ibyo bihe ari no mu basaba bakiriye hadithi
zitandukanye kuva ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yari no mu bagandukira Imana beza kandi yari no muri babandi bafite imitima yoroshye cyane bakunze barira cyane iyo habaye impamvu yo kurira mu bijyanye no kugandukira Imana aravuga ati wa'adana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam maw'izatan wajlat biha minha alqulub ati ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaduhaye inyigisho umunsi umwe inyigisho zari zikabije ku buryo imitima yagize igihunga muri izo nyigisho wazarafati minha al'uyun amaso ararira abantu bararira cyane kubera agahinda no n'uburemere bw'amagambo intumwa y'Imana arimo kutubwira faqulna turavuga tuti ya rasulullah kaannaha maw'izatu muwadda'in fa'usina aravuga ati yewe intumwa y'Imana turayibwiye tuti intumwa y'Imana izi nyigisho zawe zimeze nk'aho ari mu magambo ya nyuma umeze nk'aho urimo gusezera ni nk'amagambo y'usezera urimo atanga impanuro arimo atanga n'umurage fawusina duhe impanuro duhe n'umurage tuzagenderaho kuko turumva usa nk'aho urimo gana ku musozo faqala intumwa y'Imana Imana ihe amahoro n'imigisha iravuga iti mbere yangaha nuko abemera Imana nibo iyo bumvishe amagambo y'Imana wajulat minha alqulub imitima yabo iratingisika kubera ayo magambo amaso yabo akarira kubera ayo magambo bagatahwa n'ubukonje muri bo bagasuhererwa bitewe n'amagambo barimo kumva y'Imana byaba ari mu byiza biva ku Mana cyangwa se mu bihano by'Imana baba bibutswa inzira nziza bagomba gucamo cyangwa se berekwa inzira mbi batagomba gucamo umwemera Imana iyo yumvisha amagambo y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala umutima we uratingisika amarira akamushoka ashobora gushoka hanze akagaragara cyangwa agashokera muri we niyo atekereje Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yibuka Imana agatekereza Imana akagira agahinda kandi amarira agatemba abo ngabo bari no mu bagaragu b'Imana we nyagasani azashyira kure y'umuriro kubera ko bariraga kubera Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ariko iyo umuntu umutima uri mu buryarya cyangwa se ukaba utaragera ku rwego rwo kwemera Imana icyo ikivuzwe cyose agerageza kugishakira igisubizo vuba vuba kandi kikaba ari igisubizo kitagishyigikira ahubwo ari iki kigabanya imbaraga no kuvuga ngo mujye mutworohera ntimugakabye mu idini y'Imana iroroshye n'ibindi nk'ibyo ngibyo Imana ni nyiri impuhwe nyiri imbabazi akibagirwa ko ari nyiri ibihano bihambaye cyangwa se akibagirwa ko ari umuyoboro w'Imana ugomba kumuyobora nta nubwo kandi ibyo bisobanuye ko iyo umuntu utabasha kurira kubwo kumva inyigisho z'Imana cyangwa se amagambo y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ntibisobanuye ko ari indyarya cyangwa se ko atari umwemera Imana hari abantu bagira imitima yoroshye babasha kurira ariko hari na wa wundi wumva agahinda akumva n'uburemere akabihana agaciro n'icyubahiro ariko umutima we akaba atarayihawe inema yo kubasha kuba ibiri mu mutima byagaragarira mu maso ye ngo abashe kurira abo nabo barahari kandi no muri bo nabo n'abemera Imana ntacyo batwaye kubera ko uburyarya uri mu mutima n'uw'indyarya yizi niyo ataba yizi ibimenyetso bimuranga birahari bivugwa ntago ari ikibazo cyo kurira cyangwa se kutarira mu gihe arimo kuvugwa Imana n'iby'Imana aravuga ati rero intumwa y'Imana turamubwira ati tugira inama duhe impanuro aravuga ati usikumbi taqwallah ati mbaburiye gutinya Imana iyi niyo mpanuro yagiriwe abatubanjirije n'abazaduheruka aba bose bagomba kugirwa impanuro yo gutinya Imana kuko ni ikomeye kurusha izindi hanyuma ahangaha nanone ni byiza ko abantu bamenya uburyo bwo kujya inama iyo umuntu akugishije inama rumwe n'abantu kugisha inama bari muri rusange biratandukanye hari abo twabonye bagishije inama intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam ibabwira ibyo bagomba gukora ahangaha ivugira muri rusange kubera ko muri rusange ugomba gushaka ijambo rigomba guhuza abantu bose buri wese akaza kwisangamo naho iyo ari umuntu uje kugisha inama ku giti cye hari icyo umuziho kitagenda neza bari cyo uwibandaho umukimugireho inama kurusha ibindi ikindi kugira abantu gutinya Imana no kwibuka Imana ntago bisobanuye ko badatinya Imana ahubwo ni ugushikamisha kwa kwemera mu bituza byabo kandi barushaho kubiha agaciro no kubiha umwanya wabyo no kubikomeza kubishikamaho kubera ko ari umurongo mwiza hanyuma gutinya Imana ni ugukora impamvu zose zigushyira kure y'ibihano by'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati wasam'i wa ta'a no kumva no kumvira kumva ubuyobozi no kubwumvira ni impanuro tugirwa n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala
n'impanuro duhabwa n'imana n'intumwa y'imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ni no mu bya nyuma intumwa y'imana yaburiye ummati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ko tugomba kumva abayobozi bacu tukanabumvira igihe cyose batari mu kudutegeka kugomeka no kurengera imbago z'uwiteka allah subhanahu wa ta'ala ugomba kumva no kumvira kuko niwo murongo w'abayisilamu beza n'abagandukira imana beza kandi ni nabyo bituma abantu barushaho kugira imbaraga n'idini bakaryubaka rikakomera kandi bakagira igitinyiro bakanagira n'uruvugiro kubera ko bafite ubuyobozi bakunda kandi bubaha iyo rero umuntu atumva ubuyobozi cyangwa se ngo abwubahe uyu nguyu abacisha intege idini ye abanacisha intege ubuyobozi bwe abanatakaza agaciro n'icyubahiro cy'ubuyobozi bwe nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala ati wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum muranamenye kandi ntimuzashyamirane ngo ntimwumve mwumvire ubuyobozi fatafshalu mutsindwe wa tadhhab rihukum imbaraga zanyu zibaveho kubera ko mutumviye n'ubuyobozi bityo gushyira hamwe no gusenyera umugozi umwe by'umwihariko inyuma y'ubuyobozi ibyo ngibyo ni itegeko ry'ubuyisilamu risaba kandi rinategeka abagandukira imana Allah subhanahu wa ta'ala intumwa y'imana iti wa in ta'ammara alaykum 'abdun kabone nubwo muzaba muyobowe n'umucakara muyindire wa iravuga ngo habashi w'umwirabura kubera ko umucakara w'umwirabura mu barabu niwe babonaga ko ariwe uciriritse kurusha abandi aha si ukuvuga ko intumwa y'imana yari ishyikiye ubucakara cyangwa se yasuzuguye umwirabura ahubwo ibibabwiye ibijyanye n'imyumvire yabo kubera ko yo ihagaze mu gihagararo cy'uvura imitima ntabwo ihagaze mu gihagararo cy'umuntu uguyaguye unabeshyabeshya unagenda asigasiga utuvuta ahikikira ikibi kugira ngo abantu bavuge ngo ni mwiza aho ya ntabwo idini yacu bavandimwe ari nk'umuntu urimo gushinjwa uri mu kibazo bityo umuntu ahavugiye hose agenda avuga yiregura vuba vuba atanguranwa amagambo kugira ngo agaragaze ko nta kibazo arimo ntabwo idini yacu iri mu kibazo nta nubwo uwisilamu ari ikibazo nta nubwo ari icyaha abantu biregura uwisilamu si icyaha abantu biregura ni ukugandukira uwiteka allah subhanahu wa ta'ala bityo iyo umuntu avuga idini ye akwiye kwivuga ahagaze ku maguru yombi hakenerwa kugira ngo hagire ibyo asobanura bitewe n'ibyo yavuze by'idini ye akabisobanura ashingiye ku by'imana yamubwiye n'ibyo intumwa y'imana yamugiriyemo inama ariko aramenye ataba umugaragu w'imana wisobanura cyangwa se wishinjura kubera ko afite icyaha cyo kuba ari umuyisilamu cyangwa se azi idini cyangwa yavuze icyo avuga mu byo idini imusaba ariko nanone agomba kukivuga kuko ari cyo cy'idini ntiyikorere ubujiji ngo agenda bukubite mu bantu nibamuvuga ngo avuge ngo ni idini yavuze niba ari ubujiji si idini yavuze ntabwo kuba wumvishe hadithi imwe cyangwa se aya imwe cyangwa se akantu kamwe cyangwa ari ibyo watekereje cyangwa se hari amarangamutima yakuzamutsemo muri weho ibyo ngibyo bisobanuye ko idini yarangije kuvuga bityo umurongo warangije kumenyekana idini ivugwa n'abamenyi ikavugwa nk'uko idini yaje no mu myumvire y'idini ntabwo ivuga bijyanye n'amarangamutima y'uwo ari we wese mu bantu cyangwa se mu banyedini intumwa y'imana iti rero kabone nubwo mwamuyoboye n'umucakara muzamwumve kandi mumwumvire kubera ko kumwumva no kumwumvira ibyo bizubaka ubumwe bwanyu kandi n'imbaraga zanyu fa innahu man ya'ishu minkum ba'di fa sayara ikhtilafan kathira aravuga ati kuko uzabasha kubaho muri mwebwe nyuma yanjye azabona itandukaniro rinini cyane azabona itandukaniro rikomeye cyane hagati y'ubuyobozi bw'intumwa y'imana n'ubuzima bw'intumwa y'imana n'abari kumwe n'intumwa y'imana nabo azaba ari kumwe nabo urugero nko mu bihe turimo twebwe ubona ibitandukanye bikomeye cyane n'umurongo nyawo w'intumwa y'imana n'idini nyayo y'intumwa y'imana n'ubuyobozi bw'intumwa y'imana yasabaga by'umwihariko mu buyobozi bujyanye n'ubuyobozi bw'abagandukira imana n'abayisilamu iyo ubonye byinshi bitandukanye ugomba kuzirikana koko na ya hadithi intumwa y'imana yabujije kuva ku muyobozi kabone nubwo yaba agiye kukwambura cyangwa se kugira icyo ahemuka iyo atagutegetse icyaha iyo atagutegetse icyaha ugomba kumuguma inyuma ugomba kumuba hafi kubera ko kumuba hafi nibyo bizagufasha kumugira inama cyangwa se kugira icyo umwibutsa cyangwa umukebura kandi nunasaba imana ko ayoboka ibyo nibyo bizaba byiza kurusha kuba wasaba imana ko yorama kubera ko ababi mu bayobozi bacu ni babandi twanga nabo bakatwanga tukabavuma nabo bakatuvuma abo nibo babi kandi ntago umuyobozi w'abantu aba mubi usibye ko nabo ubusanzwe baba ari babi nabo ubusanzwe akenshi baba ari babi hanyuma nyagasani niyo mpamvu avuga ngo wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun ni nkuko nguko tuyoboza abihuguje bamwe muri bo tukabafata ababi tukabayoboza ababi kubera ibikorwa byabo bibi bakoraga
bityo iyo umuntu abonye n'ubuyobozi butajyanye n'ibyo ashaka mu idini ye ajye agaruka ku mutima we imbere y'ibindi anatinya Imana anagira ubwoba yicuza no kumana cyane kubera ko ashobora kuba ari we uvugwa muri iyo aya y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bityo akaba ari mubi wahawe umubi kubera ibikorwa bye bibi bityo asaba Imana imbabazi anasabira abayobozi kuyoboka n'imbabazi nuko nyagasani yabashoboza kugera ku cyiza niba bitanashoboye kandi nyagasani akamusaba ko abahindura akabazanira abeza dore ko ari wo mugenzo w'Imana mu kiremwa muntu fa alaykum bi sunnati aravuga ati ibyo bitandukanye nimubibona cyane mukabona ibintu birimo birahinduka uko uburyo budasanzwe fa alaykum bi sunnati muzashikame ku migenzo yanjye wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyina munashikame ku migenzo y'abasigire basimbuye bazasimbura intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam bayobotse kandi bari ku murongo nyawo abo ngabo ni bane ni Abu Bakar radiyallahu anhu ni Umar radiyallahu anhu ni Uthman radiyallahu anhu ni Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in aba bane abayisilamu nabemera imana bari kuri Qur'an na Sunna bose bemeranya ko abo ngabo ari bo bayobozi bane bakurikira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam kubera ko intumwa y'Imana yavuze iti ubuyobozi bwiza nyuma yanjye ni 30 sana ni imyaka 30 imyaka 30 ni yaba ngaba hakiyongeraho n'amezi atandatu ya Hasan ya Hasan wayoboye nyuma yaho ngaho hanyuma abandi baje nyuma intumwa y'Imana yavuze ati nyuma muzabona abami n'ubuhugu bwinshi butandukanye muri abo bami uwa mbere wabo yari Muawiya ibn Abi Sufyan ni nawe mwami mwiza kurusha abandi mu bagiye bayobora idini ya Islam na nyuma yaho ngaho hakomeje kuza n'abandi bami kugeza uyu munsi no kugeza igihe Imana izabishakira bityo aba kujya hamwe na sunna z'intumwa y'Imana na sunna z'aba khulafa irashidin aba bayobozi bayoboye nyuma y'intumwa y'Imana beza ibi nibyo bizakuyobora bikanakurokora muri bya bibazo na ryatandukanye rikomeye cyane uzaba urimo kubona no kuvangirwa cyane ku idini no kujya kure cyane n'amahamwe rimwe na rimwe y'Imana nayo intumwa yayo nubibona uzashikame ku idini yawe ushikame ku migenzo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam no ku migenzo nzo yabasigire basimbuye intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bityo bisobanuke ko isengesho yitarawe atari bid'a kuri iyi hadith ivuga ko tugomba gukurikira imigenzo y'intumwa y'Imana n'imigenzo y'abakhulafa ar-rashidin muri bo ni Umar ibn al-Khattab bityo gusenga si bid'a mu buryo bubiri uburyo bwa mbere kuba yarasenzwe intumwa y'Imana ikanasenga nayo ikanayisenga mu mbaga uburyo bwa kabiri kuba uyu Umar ari mu bo tugomba gukurikira ibyo birahagije niyo tutagira ibindi dusobanura byinshi bisobanuke ko adhana ya kabiri ku munsi w'ijuma atari bid'a kubera ko yashyizweho na Uthman ibn Affan ari muri babandi b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yadutegetse ko tugomba gukurikira iyo baza kuba bazagira icyo bazana bongera mu idini icyo gihe ntabwo intumwa y'Imana ari kuba ari intumwa y'Imana y'ukuri kuko yari kuba yavuze ko dukurikira abantu bazatuyobya cyangwa se bakagira ibyo bongera mu idini kandi muri iyi hadithi irabikemura byose ikabisobanura intumwa y'Imana iravuga iti wa'adhu 'alayha bin nawajid muyifatisha ibijigo mu bikomeze ntibizabacika ibyo bintu bibiri wa iyakum wa muhdathati al-umur muzirinde ibishyashya muzirinde ibihimbano mu idini iyi hadithi ni hadithi ikomeye cyane igonga babandi bose mu njuji batekereza ko hari ibyo abakharifa bagiye bongera mu idini cyangwa se hari icyo bakoze kigatana cyangwa se ko hari uwangije muri bo ibyo ngibyo ni ubujiji ni hadithi bisobanura byose nta na kimwe isize kuko nyuma yo kukubwira kubakurikira ukamenya ko hari ibyo bakoze hanyuma intumwa y'Imana ikakubwira ko ugomba no kwirinda ibihimbano hanyuma barabo ugomba kubakurikira ubafatishije ibijigo n'ibyabo byose ukabifatisha ibijigo ikakubwira ko ugomba kwirinda ibihimbano uwari we wese wavuga ko hari icyo bahimbye mu idini none uzanye igihimbano iryo jambo rye ubwaryo ni igihimbano uwo ngo ni ugomba kwirindwa muri iyo hadithi nkuko iyo hadithi bivuga atyo iyakum muhdathat al-umur kandi mwirinde ibihimbano mu idini fa inna kulla bid'atin dalala kubera ko buri gihimbano cyose kije mu idini icyo ngiye kibara ubuyobe igihimbano mu idini ni cyakindi cyiza kikajya mu idini ugikoze akizera ko hari imigisha cyangwa se ibihembo ari buze kukibonera yaba yagenye uburyo gikorwamo bitandukanye nubwo intumwa y'Imana yagenye yaba yavuze inshuro gikorwamo bitandukanye n'intumwa y'Imana yavuze cyangwa se akakigenera ibihembo bitandukanye n'ibyo intumwa y'Imana yagenye cyangwa akakigenera umunsi cyangwa isaha bitandukanye n'icyo intumwa y'Imana yagenye muri icyo gikorwa agiye gukora no mu bindi bikorwa bigaragaza igihimbano mu idini ubikoze wese aba yayobye kabone nubwo yababona ko igikorwa arimo gukora ari cyiza cyangwa ntacyo gitwaye nka bya bindi bavuga ngo ese bitwaye iki
ntago idini yubakiye kuri ese bitwaye iki ahubwo idini yubakiye kuri ese intumwe y'Imana yagikoze ite cyangwa se yakivuze ite cyangwa se idini yange gifatite iryo niryo jambo uwisilamu gubakiyeho ntago gubakiye kuri bitwaye iki hari ikibazo nangije iki ese hari ikibazo si igikorwa cyiza nkoze ntago ari intumwe y'Imana nsabiye cyangwa se si umuntu nifurije icyiza cyangwa si sengesho nisengeye n'ibindi nk'ibyo ngibyo ntago ariko idini yubatse kuri ماذا قال الله وماذا قال الرسول إيمان فوزنغوتي إنهم إيمان فوزنغوتي إنهم إيمان أبي كوزغوتي أبصر بابا بكوزبيتي باتي إنهم إيمان أبي سوانويتي أبصر بابا سوانوتشي باتي أبابا كوريتشي بابا سوانوتشي باتي ناقو يوموسي ويهو nyuma y'imyaka 1400 na uri wuje gusobanukirwa uko idini yagombaga gukorwa bitandukanye nuko basobanukiwe ittabi'u faqad kufitum dukurikire inzira y'Imana neza kubera ko twarahagijwe wa innama wasa'akum ma wasa'ahum kandi ibibahagije cyangwa se ibibakwiriye nibyo byari bibakwiriye nta gishyashya mu idini no kuba wazana cyangwa se wasobanukirwa uyu munsi no kuzana indi myumvire mishyashya mu idini nko kuvuga ko abakubanjije bose bayobye none bityo uyu munsi weho wayobotse واليوم أكملت لكم دينكم نيجا سنفز تيموس تقابو جرج ديني أو كدي تنم محمد صلى الله عليه وسلم نم إيمان ربك تخير قرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم أبي إذا مبان هو بانجني كني جانا تشانجي أبو نو بركو ديني يعني أيو كان ديوزوي هني ما بكرتي نا بكرتي بيرتي ديني تري كورة هريا ناقو ديني ari ubushakashatsi bushingiye kuri ibyo tureba ngo bigende bikura ahubwo idini ni inzira y'Imana igenda isaza ntago igenda ikura ahubwo igenda isaza bityo ntago weho uyu munsi ari gushobora kugira idini ikomeye kuruta yabanjije ahubwo ababanjije bagize ikomeye hanyuma ubu ngubu bigenda isaza ubumenyi busaza ngira ngo buri wese arabizi ko ubumenyi bwe bungana bityo yanabishingira hamenya uburyo idini igenda isazamo dusaba uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yarengera idini ye kandi akadushyira mu bagaragu bebeza bityo bid'a ntago zigabanyitsemo ibice nta bid'a nziza na bid'a mbi kabone nubwo hari ababivuga mu bamenyi ariko umumenyi ash-Shatibi mu gitabo yise al-i'tisam yabisobanuye neza abihana umurongo mugari anabitanga ibimenyetso bigaragara cyane nta bid'a hasana ibaho nta bid'a nziza ibaho nta nubwo bid'a igira ibice ahubwo bid'a mu idini igihimbano mu idini cyose ni kibi ntago ntumwe imana yavuga ngo kullu bid'atin dalal ngo buri gihimbano ni ubuyobe hanyuma wuze uvuge ngo wafihi bid'atun hasana hari na bid'a nziza ntago ururimi rw'icyarabu rugemera nta nubwo amategeko y'intumwa y'Imana abyemera nta nubwo ubwenge bwa nyabwo buri ku murongo mwiza n'ubumenyi bwemera iryo jambo rya bid'a nziza cyangwa se bid'a y'itegeko cyangwa bid'a iringaniye n'iki ibyo ngibyo ntabwo byemera kullu bid'atin dalal buri igihimbano n'ubuyobe rawahu abu daud hadithi yakiri na abu daud wa tirmidhi na tirmidhi وقال حديث حسن صحيح ترمذ رفقتي اي حديثي ني حديثي نزيزا كان دي حديثي يصحيه كفكون ميمان محمد صلى الله عليه وسلم تسبا اويتك الله سبحانه وتعالى كويات كواتيري اي جيكور كواتيشو كان دكادو شيرا ممني بيزا بسوبانو تيوي كان دي بسوبانو راوكوري kwidini yabo kandi akaduha kubikora nta wundi tubyereka usibye uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala aduhe gushikama no kugira umurava n'imbaraga kandi aturinde ikibi n'ababi kandi aduhe gushikama ku cyiza no kugishyigikira no kugikunda atworoheze no kugikora wa akhida wa alhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka.